Hello guys, hari imvugo yamamaye cyane ivuga iti icya mbere ni amakuru. Iyo mvugo ifite ubusobanuro bwinshi muri filizi nyinshi zitandukanye. Bishatse kuvuga ko amakuru ufite ku kintu runaka ashobora kugira icyo akubakira mu gihe wayagendeyeho ukayakoresha neza, cyangwa se amakuru udafite ku kintu runaka, ayo makuru udafite ashobora gutuma icyo kintu utagikora, cyangwa se wanagikora icyo kintu ukagitaho igihe bikarangira ntacyo bikumariye cyangwa se bikubakiye muri icyo kintu, ugacura imvune gusa no guta igihe. Alright, na hano muri iyi business ya Online Forex Trading, amakuru y'ubukungu atangazwa kuri currency runaka ni ikintu cy'ingirakamaro, uko mu gihe washoboye kuyamenya ukabasha no kuyakoresha neza, bishobora gutuma iyi business uyikuramo agatubutse, hanyuma mu gihe utabashije kuyamenya cyangwa se wanayamenya ntushobore kuyakoresha neza, ukaba wahatera cyangwa se wahahombera agatubutse. Icya mbere ni iki? Icya mbere ni amakuru. Alright, what's up my fellow traders? Murakaza neza kuri YouTube channel Icyerekezo Forex Academy, aho abatraders b'abanyarwanda n'abarundi baza kwigira. Muri iyi video ugiye gusobanukirwa neza fundamental analysis cyari cyo ndetse n'akamaro kayo mu gihe hakorwa iyi business ya Online Forex Trading, hakorwa buy na sell ya currency pairs hashakwa inyungu. Urasobanukirwa neza icyo fundamental analysis ishobora kugufasha mu gihe cyose uzaba uri muri iri soko, uko kubasha kuyisobanukirwa neza ari ingirakamaro kuri wowe nk'umutrader, kuko biri mu bintu bishobora kugufasha kubasha kubyaza umusaruro iri soko mu gihe cyose uzaba ukora buy na sell ya currency pairs ushaka inyungu. Icya mbere ni iki? Icya mbere ni amakuru. Alright, ngewe ukomeje kukugezaho aya masomo nitwa Bruno Ignace Gakwerere. Urasubscribe na like, unakomeze gusangiza aya masomo inshuti zawe zose ubona ziyakeneye ukoze share. So guys, tutarareba fundamental analysis icyari cyo ndetse n'akamaro kayo mu gihe hakorwa iyi business ya Online Forex Trading, niba wumva witeguye kwiga neza iyi business, ukaba wumva ushaka ko twakwigisha aya masomo yose mu gihe kingana n'umwaka, tugukurikirana umunsi ku wundi ku giti cyawe bidasabye ko wigira hano YouTube, kubera ko uwo dukurikirana umunsi ku munsi ku giti cye tumwigishiriza ahantu hatatu hatandukanye umunsi ku wundi, kandi hari ngombwa kugira ngo ashobore gusobanukirwa neza buri kimwe cyose kibera muri iri soko kugira ngo ashobore kuribyaza umusaruro. Niba wumva wifuza ko twagukurikirana ku giti cyawe tukwereka buri kimwe cyose uko gikora muri iri soko, waduhamagara cyangwa se ukatwandikira kuri iyi nimero guteranya 250 782 44 50 ubundi tukakubwira uko porogaramu y'amasomo iba imeze mu gihe kingana n'umwaka, ubundi tugahera ruhande tukakwigisha ayo masomo yose ya Online Forex Trading, tuguha na mentorship kugeza tugufashije kubaka strategy ya trading plan hamwe na psychology ya nyayo izagufasha kubyaza umusaruro iri soko mu buryo buhoraho mu gihe kirekire. Kandi niyo dushoje kukwigisha tugufasha kwinjira muri prop farms, tukakwereka uko ushobora gukoreramo amafaranga ugendeye ku gishoro gike cyane, ubundi ugakorera inyungu nyinshi cyane ukoresheje bwa bumenyi tuba twarakwigishije. Reba none muri description cyangwa se muri comments urahita uhasanga link ya prop farm yizewe wakoresha yitwa Funded Next, ubundi ukore registration cyangwa se ufungure account nta kibazo. Prop farm ya Funded Next itanga accounts zitandukanye ku madolari make, kuva kuri account y'amadolari 5,000 kugeza kuri account y'amadolari 200,000. Muri Funded Next bafite ubwoko bune butandukanye bw'ama accounts, ari bwo ubwa mbere bwitwa Stellar 2 Step, bakagira indi ya kabiri yitwa Stellar 1 Step, bakagira n'indi ya gatatu yitwa Stellar Lite, bakagira n'indi ya kane yitwa Stellar Instant. Buri bwoko bwa account buba bufite rules cyangwa se amategeko ngenderwaho kugira ngo bukorerwe trading. Wabanza ugasoma neza ugasobanukirwa ayo mategeko, hanyuma wakumva witeguye kuyubahiriza ugahitamo account ushatse uzajya ukorera trading utanze amadolari make cyane ugendeye ku gushaka kwawe nta kibazo. Alright,
Kugira ngo usabe account ushobora gukoresha Binance cyangwa se ugakoresha Visa card, aho ujya kuri banki ukoresha ubundi ugafunguza account y'amadolari, noneho bakaguha Visa card, hanyuma ukajya usaba accounts uzajya ukorera trading ukoresheje iyo Visa card. Niyo ubikuza inyungu niyo Visa card ukoresha nta kibazo. Alright, akandi karusho kuri Funded Next ni uko iyo upasinze neza cyangwa se utsinze challenge uba wahawe ubuzigamye 15% y'inyungu uba warakoreye muri challenge cyangwa se igihe wari uri muri phase y'igerageza. Ikindi kuri Funded Next ni uko iyo ukoze withdraw inyungu mu masaha 28 baba bayiguhaye kuri account yawe, bivuze ko umunsi umwe gusa udashobora kurenga amafaranga wakoze withdraw ataragera kuri account yawe. Noneho iyo birenze amasaha 28 cyangwa se umunsi umwe batarayaguha, bahita bica amande y'amadolari 1000 bakayaguha kuri account yawe. Urumva ko bafite imikorere iri ku murongo. Alright, kora registration nonaha, nujya kwishyura account unyandikire kuri nimero yanjye, ubundi nguhe code ukoresha ugabanyirizwa 5% kuri account uri busabe bwa mbere mu gihe ugiye kuyishyura. Alright, aho waba uri hose ku isi aya masomo yose twayakwigisha nta kibazo dukoresheje leverage of technology cyangwa se ikoresha ububasha rya technology nta kibazo. Alright, so reka dutangire twirebere fundamental analysis icyari cyo ndetse n'akamaro kayo mu gihe hakorwa iyi business ya online forex trading. Isomo rya 8 igice cya mbere, sobanukirwa neza fundamental analysis icyari cyo ndetse n'akamaro kayo mu gihe hakorwa iyi business ya online forex trading. Ese forex fundamental analysis ni iki? Forex fundamental analysis ni ukwiga ibyerekeye amakuru y'ubukungu hamwe n'aya politike ashobora kugira ibyo ahindura kuri currency runaka, kugira ngo tubone neza icyerekezo iyo currency ishobora kwerekezamo mu gihe kiri imbere. Habamo gukorera analysis imibare ya interest rates, inflation, za GDP, employment rates cyangwa se unemployment rates, hamwe na political events n'amatangazo ya za central banks. Ivyo bikorwa hagira ngo harebwe uko ubukungu bw'igihugu buhagaze, harebwa ku gaciro kazaza k'ifaranga ry'icyo gihugu. Kubasha gukora no gusobanukirwa neza buri kimwe cyose kijyanye na fundamental analysis kuri currency runaka, bibasha gutuma ubasha kugira amakuru ku bintu byinshi bishobora kugira icyo bihindura ku isoko, noneho ukabihuza na technical analysis kugira ngo ubone neza ahantu heza ho kwinjirira mu isoko no gusohoka mu isoko mu gihe cyose uzaba ukora buy na sell ya currency pairs ushaka inyungu. Alright, ushobora kwibaza uti ese ni ikihe kinyuranyo kiri hagati ya fundamental analysis hamwe na technical analysis? Aba traders bakora trading bagendeye kuri technical analysis bakora trading bagendeye ku byo babona kuri charts zabo, aho babikora bakoresheje tools twabonye nka support and resistance, trend lines, Fibonacci retracement hamwe na indicators, urugero nka za RSI, stochastic oscillators, za MACD n'izindi. Ibyo byose bakabikoresha bagira ngo bashake confluence entry cyangwa se high quality setups kuri chart ya trading mu gihe bakora buy na sell ya currency pairs bashaka inyungu. Alright, hanyuma aba traders bakora trading bagendeye kuri fundamental analysis bayikora bagendeye kuri news cyangwa se amakuru y'ubukungu atangazwa kuri currency runaka ashobora kugira big impact, nkuko nabivuze, urugero nk'imyanzuro ya za central banks na za governments, cyangwa se bakakora bagendeye kuri za events runaka, urugero nk'amatora, cyangwa se bagendeye kuri natural disasters hamwe n'intambara bishobora kuaffectinga ubukungu bw'igihugu runaka. Alright, hari n'abandi ba traders bakora trading bahurije hamwe fundamental analysis na technical analysis. Ntiwavuga ngo abo nibo bakora ibi mu buryo bwa nyabwo ngo wongere ngo uvuge ngo uti aba nibo bakora ibitari mu buryo bwa nyabwo. Best traders cyangwa se professional traders bazakubwira ko buri kimwe cyose kiri kuri wowe, ubasha guhitamo ikigendanye na personality yawe kandi ubona kigukorera kikaguha results nziza muri trading yawe, muri make ugakorera inyungu.
waba ukoresha fundamental analysis cyangwa se technical analysis cyangwa se indi methode cyangwa se ukaba ubihuriza hamwe, buri kimwe cyose ni weho kireba, upfa kuba warabikoreye igerageza ukabona bigukorera nta kibazo. Icyo tuba dushaka ni uko mu gihe kirekire iri soko turibyaza inyungu, ubasha guhitamo ikigukorera mu buryo bwa nyabwo ugendeye kuri strategy yawe, ni wowe kireba. Alright, ngaka akamaro ka news trading. Gukora trading ugendeye kuri chart ishobora kukubwira byinshi ku isoko, harimo icyerekezo cyaryo cyangwa se ikakubwira momentum cyangwa se uburyo isoko rigendamo, ikakwereka aho support na resistance biherereye n'ibindi. Ariko mu gihe ukora trading ugendeye kuri chart gusa byonyine, utitaye ku zindi major economic factors cyangwa se utitaye kuri fundamental analysis, ushobora kutabona cyangwa se kumisinga major moves kuri chart wakabaye ubyaza umusaruro, mu gihe izo major economic factors uzifiteho amakuru, cyangwa se bikaba byatuma ugira uko witwara mu isoko kundi gutandukanye, mu gihe izo moves za major economic news uzifiteho amakuru ahagije. Alright, ngaka akamaro ka news trading ugomba gusobanukirwa neza mu gihe uri news trader cyangwa se mu gihe ubona ugomba kuzitaho mu gihe ukora trading. Akamaro ka mbere ka news trading ni uko igihe runaka ushobora kuzikorera trading kiba kizwe. Iyo uri umutrader ukorera trading ya news, ukorera trading high impact news gusa zonyine mu gihe runaka kizwi ziri busohorekereho kuri economic news calendar, noneho ugaprofita kwinjira mu isoko mu gihe izo news zitumye habaho high volatility, kubera ko liquidity iba yiyongereye mu gihe gito. Ibyo bigatuma utawesting igihe cyawe cyangwa se utamara igihe kinini ukora analysis ya za trend runaka mu gihe liquidity iba ari nkeya mu isoko. Alright, uko niko kamaro ka mbere kaba traders bakora trading ya news, nuko igihe ziba ziri busohokereho kiba kizwi, ukagitegereza ukigira mu bindi, wabona kigiye kugera ugahita ujya kuri chart ukazikorera trading ugendeye kuri strategy yawe. Akandi kamaro nuko trading ya news igabanya losses cyangwa se igihombo, kubera ko high impact news zidahoraho, bituma wowe nk'umutrader udahora mu isoko ukorera trading ya entries zidasobanutse. Ibyo bikaba bishobora gutuma winjira mu isoko mu gihe za high impact news zigiye gusohoka byonyine, bikaba byarinda capital yawe mu gihe wasobanukiwe kubikora neza. Forex trading iguhira mu gihe ibyo ukora bigenda neza nk'uko wabiteganyaga, apana kugenda nk'uko utabiteganyaga. Ubasha gushyiraho limits ku ngano ya trades winjiza mu isoko mu kwezi, iyo bigufasha kugabanya igihombo ushobora guhura nacyo, noneho inyungu ikiyongera. Alright, kandi kamaro ka trading ya news ituma ubasha gukora management ya risk. Iyo dukora trading ya news tugabanya risk cyane, kubera ko twiha stop loss ntoya cyane ishoboka iyo twinjira mu isoko mu gihe izo news zigiye gusohoka, noneho profit ikaba nyinshi cyane kandi mu gihe gito cyane, mu gihe orders zacu zinjiye mu isoko. Alright, akandi kamaro ka trading ya news ituma inyungu iba nyinshi cyane mu gihe gito. Nkuko nabivuze ko high impact news iyo zigiye gusohoka cyangwa se zisohotse mu isoko hahita hazamo volatility nyinshi cyane cyangwa se ndende cyane mu gihe gito. Muri icyo gihe volatility ihita iba inshuti yacu, ubundi tukayigenderaho tukahakorera inyungu nyinshi cyane mu gihe gito, twashyize muri risk udupips dukeya. Alright, akandi kamaro ka trading ya news isaba igihe gito cyane kugira ngo ikorwe. Iyo ukora trading ya news ntabwo bisaba ko uhurudinga orders zawe igihe kirekire, cyangwa se ntabwo bisaba ko urekera trades zawe cyangwa se orders zawe igihe kirekire mu isoko, kubera ko iyo high impact news zisohotse hahita habaho volatility ndende mu minota mike cyane, itarenga 5 cyangwa se itarenga iminota 30. Abatraders bakora trading ya news muri icyo gihe gito baba basohotse mu isoko n'inyungu nyinshi cyane. Alright, niko kamaro ka trading ya news ku news traders mu gihe bazi kuzitradinga cyangwa bazubakiye strategy. So guys,
muri trading ikiri ngombwa ntago ari ingano y'igihe umara cyangwa se uspendinga ukora trading, cyangwa se ikiri ngombwa si ukuba ukoresha technical analysis cyangwa se fundamental analysis mu gihe ukora trading, ahubwo ikiri ngombwa ni igisigara cyangwa se ikijya kuri account yawe mu gihe ukora trading. Icyo aricyo uzahanga amaso mu gihe uzaba ukora trading, ubundi urebe ikigukorera cyangwa se ikizagukorera hagati ya technical analysis cyangwa se fundamental analysis mu gihe cyose uzaba ukora trading. Ushobora guhitamo kimwe cyangwa se ugahitamo kubihuriza hamwe, ubundi ukareba ikizaguhira cyangwa se igishobora kuguhira account yawe ikazamuka mu gihe cyose uzaba ukora buy na sell ya currency pairs ushaka inyungu. Alright, ushobora kwibaza uti ese ni gute nshobora gukoresha fundamental analysis mu gihe nkora trading? Ugomba kwestablishinga cyangwa se kureba ishusho y'igihe kirekire ukoresha economic data cyangwa se imibare y'ubukungu iba yasohotse, noneho ukareba neza niba currency runaka iyo mibare yasohotseho niba ishobora kugira imbaraga cyangwa se gucika intege cyangwa se guta agaciro ugendeye ku zindi currencies biri kumwe muri pair. Alright, igakubasha kureba neza events runaka cyangwa se amakuru y'ubukungu runaka afite imbaraga ashobora gutuma currency runaka igenda cyane mu gihe gito ukoresheje economic calendar, urugero nka investing.com cyangwa se forexfactory.com, kugira ngo witegure neza izo high impact news zishobora gutuma habaho volatility ndende mu gihe gito kuri currency runaka izo news zasohotseho. Alright, kuza fundamental analysis na technical analysis kugira ngo ushake neza ahantu heza ho kwinjirira no gusohokera mu isoko hagendanye n'izo analysis zose uba wakoze. Ugomba guhora uri informed kuri buri kimwe cyose kijyanye na factors zose zishobora kugira icyo zikora ku gaciro k'ifaranga ukorera trading, kuko nibyo bizagufasha kubasha gufata umwanzuro wa nyawo mu gihe cya nyacyo igihe cyose uzaba ukora buy na sell ya currency pairs ushaka inyungu. Alright, kugira ngo urimo kubibona neza kuri ino chart uburyo isoko ryagendaga riragenda rigeze hejuru, news zisohotse, candlestick rwose ewana imwe ihita isumba candlestick zose zari zabanje imbere, iramanuka. Nk'umutrader wari wategereje hano agakorera sell ino currency pair yahise akorera agatubutse kandi mu gihe gitoya agendeye kuri zino news. Alright, mu gihe ukorera trading ya news ugomba kumva no gusobanukirwa neza impamvu n'uburyo events runaka, urugero nko kwiyongera kwa unemployment rate cyangwa se igipimo cy'ubushomeri affectinga economy cyangwa se ubukungu bw'igihugu na monetary policy, ibyo byose bikaba affectinga cyangwa se bishobora kugira icyo bihindura kuri level ya demand cyangwa uko currency y'icyo gihugu ikenerwa. Igitekerezo kiri inyuma y'iyo fundamental analysis ni ikihe? Niba ubukungu bw'igihugu uko buhagaze nona cyangwa se ahazaza habwo ari heza, currency cyangwa se ifaranga ry'icyo gihugu rihita rigira imbaraga. Uko ubukungu bw'igihugu bukomeza kugira ubuzima gatozi, muri make buhagaze neza, ni nako business n'abashoramari mpuzamahanga baza gushora imari muri icyo gihugu, noneho bigatuma ifaranga ry'icyo gihugu rikenerwa cyane kugira ngo iryo shoramari rikorwe, ibyo bikongera agaciro karyo. Alright, if a country's current or future economic outlook is good, its currency should be strengthened. The better the shape a country's economy is, the more foreign businesses and investors will invest in that country. This results in the need to purchase that country's currency to obtain those assets. Alright, ibyo bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ko uko strong economy cyangwa se ubukungu bufite imbaraga igihugu gifite bingana na more foreign investment cyangwa se bingana n'ishoramari mpuzamahanga kuza muri icyo gihugu, bikongera bikangana na higher demand for currency cyangwa se gukenerwa cyane ku ifaranga ry'icyo gihugu kugira ngo iryo shoramari rikorwe, noneho nyuma bikangana nuko currency value cyangwa se agaciro k'iryo faranga ry'icyo gihugu hazamuka ku isoko mpuzamahanga ry'ivunja n'ivunjisha ari ryo forex. Alright, ibyo mvuze ni gute bikorwa mu buzima busanzwe? Reka mbigusobanurire neza uko bigenda mu buzima busanzwe.
reka tuvuge ko ubu nonaha US dollar cyangwa se dolari ry'abanyamerika ryiyongereye agaciro kubera ko ubukungu bwa Amerika burimo kuba improved cyangwa se burimo kuzamuka. Niki kizaba nyuma? Federal Reserve Bank cyangwa se banki y'abanyamerika izwi ku izina rya Fed ihita itangira gutekereza kuzamura interest rates kugira ngo igabanye gushyuha cyane k'ubukungu, bikaba byatera inflation. Noneho iryo zamura ya interest rates nyuma rihita rituma ishoramari cyangwa se abashoramari mpuzamahanga baba attracted kuza gushora imari mu gihugu. Kugira ngo iryo shoramari rikorwe, abo bashoramari cyangwa se abo ba traders mpuzamahanga bazahita bakenera mbere na mbere amadolari yo muri Amerika kugira ngo bakore ishoramari ryabo muri assets z'abanyamerika. Hanyuma icyo gihe hahita hiyongera demand cyangwa se ikenerwa ry'idolari, noneho bigahita bizamura agaciro k'idolari ugendeye ku gaciro k'ifaranga ry'ibihugu baba baturutsemo, biba bifite lower interest rates cyangwa se biba bifite interest rates iri hasi cyangwa se biba bifite ubukungu buri weak, muri make budafite imbaraga. Alright, ni gutyo bigenda. Ibuka ko currencies buri gihe zigenda muri pairs. USD cyangwa se dollar ntabwo rigira agaciro rigendeye mu kirere cyangwa se mu muyaga, rigira agaciro rigendeye ku yindi currency biri kumwe muri pair, nk'uko nakomeje kubivuga mu masomo yabanje. Alright, kugira ngo ukoreshe neza fundamental analysis ni iby'ingirakamaro kumva neza uburyo economic, financial na political news bize impactinga cyangwa se bishobora kugira effect kuri currency exchange rates y'amafaranga y'ibihugu runaka. Iyo bisaba kumva no gusobanukirwa neza macro economics na geopolitics. Alright, tamuzi nka macro economics na geopolitics ushobora kumva ari nka courses cyangwa se amasomo yo muri za university. Izo tamuzi ntizigutera ubwoba ngo nuko wenda utazisobanukiwe cyane. Icyo nshaka ko umenya no gusobanukirwa neza nuko fundamental analysis ari inzira yo gukorera analysis urugendo rwa currency runaka tugendeye kuko imbaraga z'ubukungu cyangwa se ubuzima gatozi bwiyongera cyangwa se bugabanuka ku gihugu runaka bika-affectinga iyo currency. Alright, so guys, ndakeka umaze kumva no gusobanukirwa neza fundamental analysis cyaricyo, ukaba usobanukiwe neza akamaro kayo ndetse n'icyo yagufasha mu gihe ukora iyi business ya online forex trading, mu gihe cyose uzaba ukora buy na sell ya currency pairs ushaka inyungu. Alright, when someone says forex is a scam, I just see them as an idiot, because clearly you can't think, you are sitting on your brain. Rather say coach is a scam, then I will hear you. Don't say forex is a scam. Forex runs everything, my bra. Everything that we are doing is forex. What we eat, drink, drive, forex. Petrol price is influenced by forex, because it's not only calculated on local currency, globally. We had G20 recently. That was forex. The whole G20 thing, forex. Different countries, different currencies. When they come here, what is the process that takes place? Foreign exchange. Alright, waba waramaze gufungura account yawe ya trading kuri broker wizewe, reba none muri description cyangwa se muri comments urahita uhasanga link ya broker wizewe, ubundi ufungure account yawe ya trading utangire ukore trading nta kibazo. Niba udasobanukiwe neza uko wafungura account ya trading, urahasanga link ya video iri mu Kinyarwanda igusobanurira neza uko wafungura account ya trading kuri broker. Urabona neza uko wafungura Rio cyangwa se live account, uranabona neza uko wafungura demo account, ndetse unasobanukirwe neza uko wakora deposit na withdraw y'amafaranga yawe. Uranabona uburyo bwinshi butandukanye wakoramo icyo gikorwa cyo gushyira no gukura amafaranga yawe kuri account ya trading, harimo MTN Mobile Money na Airtel Money. Alright, so guys, hari rimwe mu itangazo nagira ngo mbabwire. Iryo tangazo nuko hari abascamazi batangiye kurema amaguru bagendeye kuri iyi channel nko kuri Telegram, hanyuma bakaka abantu amafaranga babizeza inyungu. Ndi group uzabona itari muri description y'izi videos uzamenye ko ari abascamazi bashaka kwiba amafaranga yawe.
Gurupu iri kuri Telegram y'Icyerekezo Forex Academy ni imwe gusa yitwa Icyerekezo Forex Free Signals. Link yayo iri hano muri description. Icyerekezo Forex Academy ntabwo tujya twaka abantu amafaranga tubizeza inyungu. Icyo dukora no gutanga courses cyangwa se amasomo gusa ya online forex trading byonyine. Uwo uzabona akubaza amafaranga yawe akwizeza inyungu agendeye mu izina ry'Icyerekezo Forex Academy, uzamenye ko ari umusikama ushaka kwiba amafaranga yawe, azagira ngo ni twebwe. Alright, urasubscribe na like, unakomeze gusangiza aya masomo inshuti zawe zose unaziyakeneye, ukoze share. Reka twongere duhore mu rindi somo rikurikira, gukomeza gusobanukirwa no kureba kure, nibikomeze bibane nawe. Bye bye.